Reka nongere nguhereze ikaze kuri YouTube channel ndetse hanakwifuriza ibi byiza no kugubwa neza we tubana buri munsi ndetse hanakwifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2026 we wabashije kugeramo ugomba kuba washima Imana. Uyu mwanya rero reka tugaruke ku itangazo risohowe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA. Ni itangazo risohowe ku bijyanye n'ingendo z'abanyeshuri, uburyo buri karere abanyeshuri bazagenda bagendamo n'umunsi bazagenderamo. Ni ibintu biri buze gufata iminsi itarengeje 4 umunyeshuri wese w'ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko uwiga mu kigo acumbikiwemo agomba kuba yageze ku ishuri. Gusa kuri iri tangazo ryasohowe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, hariho icyitonderwa gikomeye cyane ku banyeshuri bazarenza umunsi mw'ako karere bazagenderamo, bazafatirwa ibihano bikomeye cyane. Rero nawe mubyeyi cyangwa se munyeshuri wumve iki kiganiro cyangwa se iri tangazo rishyizwe hanze witonze, kugira uzubahirize umunsi umwana wawe azagera ku ishuri, yewe kugira ngo atazatinda nawe ugasanga uguye mw'ibi bihano byashyizwe ku iri tangazo ryasohowe na NESA. Ngo ikaze nimba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel ya Sam G Official, kora subscribe kugira ngo tuzajye tubana buri munsi mu biganiro bigiye bitandukanye ndetse n'amakuru abavugwa hirya no hino habe mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Hashingiye rero ku ngengabihe y'umwaka w'amashuri w'ibihumbi 2025-2026 yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi, ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA kiramenyesha abayobozi b'amashuri, abarezi ndetse n'ababyeyi ko abanyeshuri biga bacumbikirwa bazatangira gusubira ku ishuri bigaho gutangira igihembwe cya kabiri guhera tariki ya 3, ubwo ngubwo n'uyu munsi wa none yo ku kwezi kwa mbere umwaka wa 2026 kugeza ku itariki 6 ubwo ngubwo z'ukwezi kwa 6 2026. Gahunda rero y'ingendo iteye mu buryo bukurikira hagendewe ku karere ishuri riherereyemo. Reka rero tubyinjiremo kuri uru rutonde rwasohowe, naho icyitonderwa nicyo turi buze gusorezaho cyane, yuko buri tangazo ryose risohowe icyitonderwa aricyo gisorezwaho. Umunsi wa none rero ku wa 6 ibintu bihagaze gutya ku itariki 3 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026. Akarere ka Nyanza na Kamonyi intara y'Amajyepfo bagomba kugenda none, Karongi na Rutsiro intara y'Uburengerazuba, Rulindo na Gakenke intara y'Amajyaruguru, Ngoma na Kirehe intara y'Uburasirazuba. Aho bose bagomba kurara none bageze mu bigo by'amashuri bigaho ndetse banitwaje minerivare. Ku cyumweru ubwo ndi ku munsi w'ejo ku itariki 4 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026, Ruhango na Gisagara intara y'Amajyepfo, Nyabihu na Rubavu intara y'Uburengerazuba, Burera intara y'Amajyaruguru, Rwamagana na Kayonza intara y'Uburasirazuba. Abo bose bagomba kuba bageze ku ishuri ku munsi w'ejo. Ku wa mbere rero ku itariki 5 uko ibintu bihagaze, Muhanga na Nyaruguru intara y'Uburasirazuba, Bugesera intara gatoya. Ku wa mbere ni Muhanga na Nyaruguru intara y'Amajyepfo, Rusizi na Nyamasheke intara y'Iburengerazuba, Bugesera intara y'Iburasirazuba, Gicumbi intara y'Amajyaruguru. Bagomba kuba bageze ku ishuri ku munsi wo ku wa mbere. Ku wa kabiri ku itariki 6 Huye na Nyamagabe intara y'Amajyepfo, Ngororero intara y'Iburengerazuba, Nyagatare na Gatsibo intara y'Iburasirazuba, Musanze intara y'Amajyaruguru, Nyarugenge, Gasabo na Kicukiro umujyi wa Kigali. Bagomba kuba bageze ku ishuri ku munsi wo kuwa kabiri ku itariki 6. Reka rero tujye ku cyitonderwa kiri ku iri tangazo ryashyizwe hanze na NESA. Icyitonderwa rero ni uko abanyeshuri barasabwa kubahiriza gahunda y'ingendo uko iteganyijwe kandi bambaye umwambaro w'ishuri. Ababyeyi
barasabwa guha abana amafaranga y'urugendo. Abashinzwe uburezi mu turere no mu mirenge barasabwa gukurikirana igikorwa cyo gusubiza abanyeshuri ku ishuri no gukurikirana ko amashuri yiteguye kubakira mu rwego rwo kohereza abanyeshuri mu ngendo. Abanyeshuri bahagurukira i Kigali n'abandi banyura i Kigali berekeza mu zindi ntara bagomba bigamo bazafatira imodokari kuri stade ya Kigali Pele Stadium i Nyamirambo. Nyuma rero y'ibyo byose uzahagera nyuma y'isaha y'isaa 9 zuzuye z'amanywa, stade izajya iba ifunze, nta munyeshuri wemerewe kuza nyuma y'iyo saha. Nuko nguko rero ibintu bihagaze. Nimba uzi yuko wiga ku ishuri rirenga mu mujyi wa Kigali, ugomba rwose kuba wahageze mbere ya saa 9 kugira ubone imodokari igutwara, kubera yuko nyuma y'isaa 9 nta modokari n'imwe izaba yemerewe kuba yagera kuri iyo stade, ndetse na stade izaba ifunze, nta munyeshuri uzaba wemerewe kuba yahagera. Reka rero nkubwire ukomeze kugira ibihe byiza unagubwa neza wowe twabanye. Kora subscribe kugira ngo tuzajye tubana buri munsi mu biganiro bigiye bitandukanye ndetse n'amakuru abavugwa hirya no hino kuri no YouTube channel yacu ya Sam G Official, umuyoboro w'amakuru agiye atandukanye abavugwa hirya no hino. Umunsi n'uwawe ndetse ugere n'umwaka mushya muhire w'2026, umwaka uzakubera uw'amata n'ubuki wowe ndetse n'umuryango wawe.